yafunzwe ishuro zingahe urukumva turebere muri angle na nkuru nimwe twigeze tubona y'umwana w'umukobwa uza kurega Bravan ngo yamutende ariko abandi bahanzi bagenzi be bajya baza mu itangazamakuru tukabibona tube clear rero ko umuntu ari na personality na behavior none uyu munsi baza kubideklarara kuva batarabidekomeye cyane ku buryo azamuye idarapo ryacu ku rwego rw'igihugu no ku rwa Afrika ndibuka mu minsi yashize yari muri Gabo za Liberia ari gukora ama event nuko ama festival ku rwego rw'uri international anatwaramo ibikombe bigiye bitandukanye rero urumva ko ari umusanzu yasize ku gihugu cyacu kabiri bura nuko abantu barebera muri angle wenda yuko yari umuhanzi ni umuhanzi niba giye wenda akazana icyo gikombe bakama miliyoni 20 miliyoni 30 wenda n'urugero akazana mu gihugu abamuki Bravan cyangwa muri we nago yatekezaga ejo aho uri kuvuga burya buri muntu agira ejo he sibyo ubaye utegura ejo hawe byakubera byiza ni buri abahanga ni bajya bakunda kuvuga ngo ujye ukora ibintu donc wateguye nk'ukora ekweje utazaba na bibiliya irabivuga tureke n'aba cyane isi ikwiye kwiga ikajya inabyitondera icyo bita ubugingo buhoraho nicyo kintu cya mbere gikomeye kiruta ibintu byose kiranarutegeka iyo urupfu rugeze ku bugingo buhoraho ruhita rugera gutyo kati kuko rutangira kumanika amaboko bati kunesha kwanjye ntago hari urubori rwanjye ntacyo rumaze urukumva hanyuma ubugingo buhoraho bukurikirwa n'uruko irembo ryera TV irembo ryera TV basuhuza shuti bakunze birembo ryera tubifuriza umugisha w'Imana aho muherereye no kuvuga bari mu mahanga bari mu Rwanda abari mu bihugu bitandukanye mwese twongere tubaha ikaze tubifuriza ibihe byiza mukomeze kugira ubuzima bwuzuye kandi mukomeze kugira impagarike n'ubugingo turi kumwe n'umuntu ukomeye cyane ni umuntu ufite amateka muri iyo minsi arimo aravumbura ikintu bitukuri ku gutandukana kw'abashakanye ashobora kandi kuba ashobora kuba agiye gushiga ishuri risuzuma abantu n'iki kibatandukanye aha akaba yitwa Press Robert akaba ari umuntu nyamakuru akaba ari umuntu ukurikirana ibintu bya hafi iyobokamana hari byinshi n'ibyijuru baza byose bikurikirana njye ubundi ngo ndakubabwira ko ndi umuhungu w'Imana n'abanyarwanda uzamburira ku Mana azaze kunshakira mu Rwanda kuko ariho mvuka hanyuma hari akandi nongeyeho menya hari tudaherukana nsigaye nitwa Prince Robert Yesu kanze none sugiye ugiye guhiduka Yesu giye kwigereranya iyo ndi gusobanurira umuntu hari igihe bisoza nawe yumva yakayishyizeho ku mazina ye nkunda kuvuga yuko niba his excellence mbere yuko ashakana na Jeannette Kagame nago Jeannette Kagame yitwaga Jeannette Kagame ariko maze kumenya ko ari umudamu w'ibwami izashyira izina ry'ibwami rero nta gitangaza niba twebwe ubwacu tuvuga ko turi abageni ba Kristo gushyira izina ry'umugabo wawe nta kintu ndumva atari ibintu birenze kuretse wenda niba utemera ko ubyemererwa n'irihetegeko n'irihetegeko ubundi itegeko navuga ritugenga ni bibiliya Bibiliya iravuga ngo kuko turi bene se benshi umuntu iyo uri muvandimwe we cyangwa se uri inshuti ye uri umugeni uri kumva ugomba gufata ipete rya fande ngo batafane ndakwemera kwitirira umuntu n'ubundi mubana mu gisirikare kandi akuyobora nta gitangaza kirimo ubwo wakwita generale kuri uresikoti ya generale uzumva abana benshi batoye batoye abantu bana batoye akura avuga ati ngenza umusirikare nzaba nkande I have a dream ariko one more time ni duhishurwa uko azasa niko tuzasa niko birivuga ubwo urumva nidusanga yitwa Yesu nanjye nzaba nitwa Yesu aho niho bayobereje neza ntabwo mbayobeje yabayobeje gute none se abadukurikiye bakurinda irembo ryera abenshi si bavuga ko ari abageni ba Kristo nze gufata izina ry'umugabo wawe ni igitangaza ni igitangaza
ubu madamu wawe avuze ati ngiyewe ndi kanaka nitwa Kizimana eh kandi mbere atari ko yitwaga ubwo bamuveba biba ari bihimbano kubera ko bihimbano irangamimerere ko ritahindura saba ari uwawe se ridahindura nyine ko irangamimerere ritahindura irangamimerere ni iki si imimerere yuko ari umugore wa spirie ubwo se urumva atari mu mimerere y'irangamimerere ni ukuvuga bya bindi hajya na fest leta nizaryandika ariko nitwa Prince Robatiyeso si yo Prince Robatiyeso yego aha none Yesu yatuvukiye abaye umunyarwanda none ushatse kuvuga iki kuko twamubonye hafi aho bari barajyaza kuva uzi ukuntu yigeze kubwira abigishwa bavuze ngo ubonye umbonye wabonye data niba ari muri ngewe ariga ibintu mvuga ndabize Paulo yigeze kuvuga aravanga ngo singe uriho ngo ahubwo ni Kristo uri muri ngewe niba ari muri ngewe ninza kuvuga n'ibintu tugiye kuganira ntaba ari nge ahubwo ari Yesu uri kuganira n'abantu badukurikiye ariko hagataho ngaho banze dusengera Imana kadusenge Mana turagushimiye tugushimiye ko turabo waremye uturemeye imirimo myiza muri wowe Kristo Yesu kugira ngo tuyigendere mu kera waraturonse mu biso by'amaraso yawe niyo mpamvu yo tuvuga tukwitirira cyangwa se tuvuga ko turabawe nta pfunwe bidutera ntago twatinya guhamya mu maso y'abantu kugira ngo nawe utazatinya kuduhamiriza imbere ya data reka rero bane natwe iki kiganiro tujye gukora ntaba ari twe ahubwo ari wowe uvugira muri twebwe dusenze twizeye ko uburinzi bwawe n'ubutabazi bwawe burabana natwe uwigisha n'uwigishwa turaza kugabana mu byo tugiye kuganira mu izina rya Yesu amen ya urakoze cyane Prince Robert no akaba umukozi w'Imana akaba umunyamakuru akaba umusesenguzi mu buryo bumwe cyangwa ubundi iyo munsi turafite inkuru y'akababaro ibabaje cyane kubera abantu turimo tugenda tubona bitaba Imana urupfu rukajyana abantu twari tugikunze mu byukuri bikadukomeretsa umutima tukibaza ngo mbese ibi bintu bimeze gute twashenguwe ku mutima ku rwego rukomeye ariko mbere yuko twinjira aho ngaho turi buze no kuvuga ku mateka y'umwe mu bantu babaje imitima ya benshi Robate yego urupfu rwaremwe n'Imana cyangwa n'urwa Satani reka dukwifashishe bibiliya uribuka ijambo Imana yabwiye Adamu na Eva yarababwiye ngo nimwumvire uyu mwuka umenyesha ikibi n'icyiza no gupfa muzagira gute muzapfa ino si Imana ivuze ijambo niririnda irarirenda ubwo urumva rya urupfu rwaravuye mu kanwa kande n'Imana washubijwe ese yagize neza kuko yakoze urupfu cyane ikiza cy'urupfu ni iki kimwe mu bintu urupfu rugira ibintu byinshi byiza cyane ariko biterwa nange rubarizwamo ku bijyanye n'ubuzima bwo mu isi urupfu rusa nkaho rudustabiliza abantu urumva abantu bose bagiye bavuka ntibapfe dushobora kuza rugasanga bibaye distable hanyuma kubizera urupfu ni turwita ngo ni irembo ritwambutse ritujyana irembo rye naha twageze ritagira icya ni irembo ryera njya nkunda kuvuga iyo twahuye nk'abantu ibintu byose biragira ngira mu irembo wacuranga neza wabwiriza neza iwayo mu gihugu n'abantu donc ari irembo hari gate abantu bazagira bose none urumva ubwiza bwaryo ni chini ya urinzi ubundi ibintu byose wakizamura ukishyira hejuru rurakubwira ati iyo rwaje uranyura mu irembo buriya ruri mu bintu bikomeye ari ibintu bundi bitatu bikomeye cyane iyi si ikwiye kwiga ikajya inabyitondera icyo bita ubugingo buhoraho nicyo kintu cya mbere gikomeye kiruta ibintu byose kiranarutegeka iyo urupfu rugeze ku bugingo buhoraho ruhita rugera gutyo kati kuko rutangira kumanika amaboko bati kunesha kwanjye ntago hari urubori rwanjye ntacyo rumaze urukumva hanyuma ubugingo buhoraho bukurikirwa n'urukundo buri urukundo abahanga mudukurikiye n'abashakashatsi nimumbonera formula igize urukundo muzaze mumbwire kuko nicyo kintu cyonyine kirenga ibintu byose kirenga imbibi z'ibintu byose mutekereza kugeza ku rwego umugabo n'umugore baba bakundana niyo yaba apfuye donko rukomeza rugakurikirana donko iyo urukundo ruvuyeho haza urupfu ubundi urupfu narwo ruri mu bintu bitatu urupfu n'urukundo ni ibintu ni donko bikaze reka dukoreshe iryo jambo kuko buriya sura ba spirie umubiri y'umubiri twambaye utinya urupfu kugeza ku rwego niyo rubonye ruje uravuga tafande ndakuba nk'uko inda itinya umubiri
iyi nda yacu yingitinya umubiri iyo umubiri uvuze ati stop yita imanika amaboko ikaba ati nakindi nabigenza nkuko ibiryo nabyo bitinya inda niho bigera bikubaza nawe itegeko n'ibindi vuze ngo stop nakurenza birangiye biratuza ariko ibiryo bishobora kugira ibintu bitegeka ibiryo biruta imyambaro iyi nyambaro twambara nta muntu wajya kugura umwenda atari sindi niba arababibonye ariko imyambaro nayo iruta inzu buri izi nzu sindabona umuntu wayisohotse batashyizemo umwambaro ni nayo mpamvu buriya abantu badukurikiye nababwiye ngo Kristo aze kuvugira muri twebwe abantu badukurikiye rimwe na rimwe ari ukuntu Satani ajya azana udushushanyo mbonera ashukisha abantu ngo akira inzu akira imyambaro donc ibintu biciriritse biri aho ngaho ariko Imana igiye gutanga iyera ku cyo hejuru banza kuguha ubugingo buhoraho kabiri kakuzuza urukundo rwayo gatatu igagutinyura icyo bita urupfu ku buryo utangira kurebera isiyoni hakurya yari akaba ati nzataha ryari turaza kugaruka ku bantu urupfu ndaza kukubaza kuki urupfu rudahaga uvuze ngo urupfu rurahaze ni nko kubwira umugabo ngo kuki udahaga kurongora cyangwa se kuki udahaga kurya Sisteme ni iki? Umugabo ahora arongora adahaga kurongora. Barahora bari babibona. Ubwo niba adahaga kurongora no kurongorwa ntawe bihaga. Yes. Bisibe ni sa. Umupagani. Ntabwo ndi umupagani. None se nkubeshye? Nkubeshye kugira ngo wemere. Ibintu bidasa. Oya ntabwo bisa. Nari kukubwira ko ari sisteme Imana yubatse. Yubatse bidahaga. Nane se byarangira gutya. Kugira ngo tuze tuvuge kuri. Hari igihe rero urupfu ruzarangira. Kuri umuntu. Tugize gutya tubonye Perezida Magufuli arapfuye. Yego. Arema agahinda k'abantu benshi mu bihugu by'ibiyaga bigari ndetse no ku isi. Nyuma yaho hajya hakurikiyeho nde? Umugabo mwiza cyane. Umugabo utagereranwa yego tugiye kubona tubona nkuru nziza umuhizi bamwita ngo numuhizi aciyeho abarapfuye mu buryo budasobanutse hanyuma na mukecuru wanjye bito mukecuru wanjye ari intwari nawe yagendeye muri icyo gihe kugira ngo ubyume ubwo barabana ubu baba bari kumwe banyurana byaterwa na umwe niba baragiye isi yoni kuko ubu abari n'abaperezida none ubu wasanga ari Scotia mbasha no haza undi muhanzi yego washegesha abantu cyari gihe cya corona ariko ababaza abantu pe inde Jay Polly yego amateka Jay Polly urayazeho bwa ntago nyazi neza kuko tutabanye ariko ari mu bantu bajyaga nkurikirana bajyaga bagira secular gospel secular gospel ubwo secular gospel donc ni nk'ubutumwa bwisanisha na gospel ariko ari secular arega buriya abantu benshi hari ibintu batajya basobanukirwa ariko biterwa namwe nk'abashumba n'abandi mudukurikiye mujye mwigisha abantu kuri icyo bita ubutumwa bwiza bwa Kristo uri kumva butandukanye n'icyo bita gospel muri rusange kuko gospel yubatsemo ibintu byinshi ari secular gospel prosperity gospel uri kumva gospel irimo ibintu byinshi cyane rero ariko ubutumwa bwiza bwa Kristo aribwo buri muri ya nzira imwe ivuga ifunganye ikomereze nibwo bundi butumwa bwuzuye ni nazo nshingano bizera dufite zo kujya mu mahanga yose tukabwiza abantu banyuza mu irembo rifunganye ririya neza bakiyambura ibarebera kugira ngo bakwirwe kugira ngo bakwi icyo bita kwiha none no mikoro ukuntu kwihatano akaba ari bwo abantu bavuga ati rwose dukwiriyemo ya turaje tugaruke ku kandi ubundi abantu bose bazapfa Bibiliya njye nirefera kuri Bibiliya iravuga ngo umuntu wabyaye n'umugore arama igihe gitoya kurama se kugira ngo ni ukubaho ubwo nyine igihe gitoya kirangiye agira gute arapfa tujyanira usorora kuki bibabaza abantu niba aba bantu bose babizi ubu se uyu munsi niwe wampamagaraga ngo dukorane ikiganiro tugakora na viewership zikaza n'iki cyose tugasabana agafanta tugasangira ukaba utazongera kumbona ibyo bintu byareka kukubabaza
kandi nuko tuzatutoza ahugiye nzahagusanga uko tutavukiye ribwe riko tudakwiriye kwabaza gusa gusa abantu bamenye buri imana turemeye umunsi umwe ahubwo idushyiraho kuba mu majenerasiyo agiye atandukanye eh ravuga ngo Robert na Spirie bazavukira akantu kukaguye ho gakubiye ako karega ngenda soma soma bibiri bisagashira muri logique nkumva nibyo imana turemeye umunsi umwe ahubwo idushyiraho mu majenerasiyo agiye atandukanye niyo mpamvu iyo uri kureba umwana wawe ubigira ngo uramuruta kandi twese twaremwewe rimwe gusa nyine hari igihe ivuga ati ndamunyuza ahangaha ukabona aravutse nyine tu ariko n'ubundi uzarebe uzanabitegereze umuntu yavukira muri 2022 n'undi wavukiye muri 2010 ubusanga donc ubu muntu bumugize amakuru y'isi ayafite kimwe n'undi ugiye kuza muri iyo myaka nibazi azazi cyahi cyari cyo kubera iki turemwe umunsi warugari informasiyo tuba tuzifite zimwe rero ntabwo umuntu akwiye kubabara kubera ko mugenzi wapfuye ariko njyewe mbabazwa gute buriya imibabaro y'abantu iratandukanye ushobora guhura n'umuntu imodoka yamugonze ukabona umwe ababajwe n'imodoka yagonze ukabona undi ababajwe n'umuntu bagonze donc imibabaro y'abantu bigiye itandukanye nkange iyo mbonye umuntu yapfuye kimwe mu bintu bimbabaza bimbabaza mera nka wanyamutunze umwe wapfuye agere kuzima akabwira imana akagati wambabariye nkagaruka nkajya kubwira aba bantu ibintu byahantu ndi kubona mbabazwa nshobora kubabazwa n'abantu barimbuka urumva njye sindebera muri yangere yo kumuntu apfa ndabizi ko tuzapfa gusa ikiremwa muntu kiratangaje gitinya urupfu kandi ni koko umuntu atinya ishyamba bitewe n'icyo yahuriyemo niba barababwiye ati no gupfa muzagira gute muzapfa bagomba gutinya urwo rupfu ariko icy'ingenzi si uko wagatinya none mukuru utinya kubera ko imana n'abayishi ibanga rye bazagendera iyo bumvishe ngo umuntu yapfuye kanaka yapfuye bo babumba bitabareba kandi nubundi niba urugendo rwe rwarangiye ubwo list ibisigaye umenye ko nk'uyu munsi hari umwana w'umuhungu wapfuye witwa Bravan ubu uyu munsi mu bahanzi nyarwanda liste y'abari bagomba gupfa Bravan ntakirimo already is a left uba abasigaye niba bagakwiye kumenya ati eh who next uri kumva who next babaye batekereza kuri icyo kintu they crying bari kurira uri kumva but you don't think who next babaye batekereza kuri icyo kintu nibwo bagateguye next tuzagenda gute ibikorwa byanjye nzabikora gute ese nzasiga iki musozi urupfu rurategurwa yes urutegura gute umuntu ategura urupfu gute none se reka nkubaze kugira ngo ubyumve neza ko umuntu agomba gutegura urupfu rwe yewe ga yewe gukasiga unaguze n'amasanduka n'icyo kabitegura uyu munsi turi kuganira ariko ejo ntituzaba turi kuganira ku kingero bati namenya ko uyu munsi ari wo wanjye ejo atari uwanjye ejo atari wawe ubishingiye kuki ko ejo hose ko ufite ejo heshe ejo ndi kuvuga umunsi wejo nyine impamvu utagomba abantu benshi batizera ko ejo bari bupfe nuko bagiye banyura muri ejo heshe ejo heshe ni ejo heshe umuntu wavutse muri 2012 yabonaga ejo yego noneho uritekereze ahantu ejo yanyuze kugeza none ateganyije ejo he ubuse Bravan ugira ngo muri we ntabwo yatekerezaga ejo aho uri kuvuga burya buri muntu agira ejo he sibyo ubaye utegura ejo hawe byakubera byiza buriya abahanga ni bajya bakunda kuvuga ngo ujye ukora ibintu donc wateguye nk'ukora eko ejo utazaba na bibiliya irabivuga tureke n'abahanga na bibiliya irabivuga uri kumva ejo sahanye amateka n'ubundi avuga ko wari uziranye na uriya muhanzi Yvan Bravan wari umuzi utubundi uyu mwana w'umuhungu watabarutse ikintu muziho ya yarafite personality nziza rimwe na rimwe iyo tugeze ku kuvuga ku bantu batabarutse abantu bakunda kuvuga yuko ari ugutaka donc ari ugutaka ariko nanone tugaruke ntabwo tuzataka umuntu uri kumva dufite content zirenga 20 wenda n'urugero nk'uko twigwa kuri platform ya Nkwagura Umogi yafunzwe inshuro zingahe uri kumva turebere muri angle nta nkuru n'imwe twigeze tubona y'umwana w'umukobwa uza kurega Bravan ngo yamutende
ariko bandi bahanzi bagenzi bajya baza mu itangazamakuru tukabibona tube clear rero ko umuntu ari na personality na behavior none uyu munsi baza kubidekarara eh kuva batarabidekarara reka mvuge ibyo batarabidekarara kuko bona abantu benshi bakunda guhitingira mu byangari abantu bakunda guhitingira mu byabandi eh ariko reka tuvuge uyu munsi nago wenda Bravan twari tuziranye cyane cyane ariko urumva kuba handu umunyamuziki hari ukuntu njya mu bitaramo ugahoramo nawe nigeze kujya mu gitaramo kimwe ari kumwe na Korali you know analalum ministries yari yakoze event none ari kubafasha kuri rimba na healing mitambona imva mutima n'imva bitekerezo ze ndeba na comportement ze ndavuga ati uyu mwana you have good behavior kandi bura n'ikindi kimenyetso kigaragariza ko umuntu aba yarabanye n'abantu neza mu mahoro ejo wundi wajyanga bari babizi bamukoreye misa yo kumusezeraho urumva ubwo buryo bwo kumusabira nyine ndonko ni misa yabereye bere hano kakira eh deka eh yo ko ndonko yo kumusabira urumva icyo giye yarakirwaye yarakirwaye ariko bivuze iki iyo uri kureba umuntu buryo ababaje n'uburyo yashenguye imitima y'abantu baba bakurikira bakurura ikintu yababanye kandi si ngombwa ngo umuntu mubane mwe munaziranye umuntu ashobora gukora igiko ibikorwa runaka muri society uwo murajya asize ukagutera umutima wo kumva ko mwari muziranye nkubu yagiye akora indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye zagiye zifasha imitima y'abantu benshi ari abakundana ari iz'umuco donc ubwo buryo bwose yagiye akora ni wo murajya we ni narwo rugendo Imana yari yamuteguriye ku isi ubwo nyine yarusoje amahoro Bravan u Rwanda ruhombye iki Urwanda rubambye iki ni nko kubaza donc ufite nk'imodoka n'urugero ikarenga umuhanda akakubaza ngo uhombye iki umuhanzi ubundi umuhanzi nta nubwo bahombye umuhanuzi yes eh birira ni nk'inzu y'ibitabo ibigiye hakire birahiye ibihiye eh gusa ibyo yakoze nyine byari biriye byagombaga kuba biriya gusa andi mateka bavuga ko ashobora kuba yaragize igikombe yahesheje igihugu ishema mu by'ukuri uriya muhungu yakoze ibintu bikomeye cyane ku buryo yazamuye idarapo ryacu ku rwego rw'igihugu no ku rwa Afurika ndibuka mu minsi yashize yari muri Gabo za Liberia ari gukora ama event donc ama festival kuri rwego rw'uri international anatwaramo ibikombe bigiye bitandukanye rero urumva ko ari umusanzu yasize ku gihugu cyacu kabiri bura nuko abantu barebera muri angle wenda yuko yari umuhanzi ni umwe w'umuhanzi niba agiye wenda akazana icyo gikombe bakama miliyoni 20 miliyoni 30 wenda n'urugero akazana mu gihugu abamukikije abamuzengurutse hari umusanzu abazanye ku rwego rw'igihugu niyo mpamvu rwara leta ikashyiramo imbaraga kugira ngo ijye kumuvuzira yuko yamugarura nubwo biba byanze ntako biba bitagize gutakaza umuntu nkuri yabyo ni igihombo kiba gikomeye kuri sosiyete nyarwanda no ku rundi rubyiruko rwakagombye kuba iyo munsi irumwigiraho abahanzi bacu ko bari gupfa bari bato mu by'ukuri uratekereza ko bashobora kuba bazira iki ibitera urupfu ni byinshi n'ibituma umuntu apfa ni byinshi buriya nagara abahanzi banyu baba bapfuye gusa uyu munsi nuko ari Bravan munsi uza abantu banga bafite imyaka nk'iye ugiye rusororo uraza kubona kuri zira pancarte manitse ngo rest in peace bang fite imyaka nk'iye urupfu iyo ruje rutwara umuntu igihe rushakiye ahubwo impamvu z'urupfu zo ziba zigiye zitandukanye nk'ubu Bravan yararwaye cancer ntago cancer rero isaba kuvuga ngo kugira ngo uyirware nuko ushaje ni naho urupfu rubera urudanje ya ejo hacu wari uri kuvuga hari umusazo abandi bapfakanya bati kugira nibura rutaje ngo ari ngero yera urarunyagwa namuntu wifuza gupfa uretse umuntu ufite ibintu byamunaniye cyangwa yabuze yarakeneye akavuga ati ariko hari igihe bibaho nk'umwana nkuru yagenda kumva umuntu w'umusaza akavuga ati nibura yaza kuba ari ngero ahisemo paraporo y'iki atari uko benda byifuje ahubwo ari nko kuvuga ati yari agifite uwo musanzu rero kuvuga ngo urupfu ruri gutwara abahanzi bacu bakiri batoya ku myaka yabo
reka ngiye kingenzi ndeba ndeba ibyo bakoze ndeba ibintu bakoze kuko buraho kugira ngo upfushaje nta kintu sizi musozi wapfuri muto ari kukabusize bagaje ikintu kitazibagirana mu mitima y'abantu rero ibihitana abantu byo nibyishi kuba hanze nyine haza mu buhagiye kuza isesengura ryigera itandukanye yishwe nibishwe nibi bamwe hari n'umwambara abahanzi bajya batwambika ngo tumwe bitabi tumwe ibiki byose urumva n'urugero nyine rwaye ariko wamuhamirije ko ngo nacyo byabwengira mwaka oya rwose namuhamirije pe none ubwo ubwo hari umuntu uza kunyomoza muri komanda anyomoze nyine none se rega dufite uburenganzira right of speech abanyarwanda bafite uburenganzira bwo kuvuga ibyo bashaka buri wese agatanga arigimaze ubu ibi bintu ndi kuvuga hari umuntu ushobora kuza akaba ati nanga nawe ukuntu wagenda komanteri uhaze agahita azi ndavatisha uravuga ukuri ijana ku ijana rero ibintu byatumye umuntu atabaruka ni byinshi ariko Bravan yararwaye kanseri ya pancreas ofisiyo romani cyo kintu cyagize gute cyane ahubwo ni ukwemera ibyo abaganga batangaje voilà ibyo abaganga batangaje nibyo niko kuri yes niko kuri nsunje kuvuguruza abaganga nari umuganga reka eh oya ariko nako kuri ariko kindi iki ikigaragara cyo agahinda dufite nuko yapfuye icyo yaba yazize cyose ikiduteye agahinda nuko yapfuye nge narubwo ne agahindwa nuko yapfuye mbonye n'Imana imishuri nkabona ko yatashye Yerusalemu na nubwo naba ndi kurira naterwa agahinda nuko yaba yarimbutse naho yabonye ubugingo buhoraho sava ese nk'ubonye nk'umwanya wo kuganira nawe akagaruka wenda akazongera agapfa wenda ejo wamubwira iki yagomba gukora atari utekereza aba atarakoze kandi yateganya kubikora namaza nkamutega amatwi umutega amatwi akambwira anavuye atsobanuriye ahantu yaravuye kuko inzira ubundi abarebye yo kurimbuka niyo ubugingo buhoraho ubwo mbwiye inzira avuyemo ubwo ibyo twaganira byaterwa n'aho avuye ukabwira ati komeza ati good way nakumugaye good way nkabwira ama bro you have one day but for this day let me tell you the truth nkakubwiza ukuri ku ijambo ry'Imana kuko buriya Bibiliya iravuga ngo abantu bahinduye benshi gukiranuka bazaka nk'inyenyeri ubwo rero ni nayo mpamvu iyo tuje twicara hano tutaza tuje kurira ku muvandimwe yatabarutse n'ubundi twenda kumugarura tujye tuba claire nta yandi mahitamo umuntu abagomba gutabaruka na Robert uri kuvuga uyu munsi nabazapfa wendi isaha ntiyataramenya nudukurikiye ubimenye uzapfa sibyo ahita agira ubwoba rero bari baravuga ati uyu muntu arimo ararwohereza mu by'ukuri akandi kandi ububiko bw'urupfu batekereza ko ruba mu muntu ubundi uvuka ufite avuga piyese agasozi kazakurangiza ntabwo ukarenga n'ikizakurangiza ntiwakirenga bari abahanga banditse amagambo akomeye ariko narayakunze bavuga ngo umuntu uzicwa n'amazi niba wabonaga mu ipoto y'amashanyarazi abatanyaza aravuga ati reka ntabwo ubu se urabona ko hari ukuntu uza ku mashyirahamwe abantu biyahuriraho bakagenda bakamanuka hejuru ntiwazi ngo po atari ryo gare ryawe nuko kumanura wagera hasi ukaba ati ukavunika ukajya ugenda mu kagare ariko ugategeza kupfa habe ruba rubitse rero mu muntu kandi umuntu kandi piyesi izaguhitana itarahura n'ikizaguhitana ni ukuvuga ngo niba ari isasu rizakurangiza niba bakiri kurikora mu ruganda batararisohora kamamaye amaye imodoka nzishaka zizakunyure hejuru ari icumi uzategeza iryo sasu bari kubite urihure n'umusirikare waryo uri kumva izi egiserensi yari akantu yavuze numva niko nk'abantu bamwe batinya kujya mu gisirikare ngo batabarasirayo ngo ariko akibaza abantu bahora bapfa buri munsi baba barashe buri muntu rero aba afite piyesi niba Robert ari ugutwi kuzakurangiza ubwo ugutwi tegereza kamambayambaye kuzakurangiza niba ari ino ryawe ry'agahera uzasitara ebantu rukaha ni nk'oyoyo nibyo ngibyo buri muntu wese niba ari umurozi ebantu mugiye atarabwanika ngo bwume buwirire nibyo kabisa urupfu turarugendana nk'uko no mu by'ubuzima abantu bamwe bajya bagira ngo umuntu akizwa n'ikintu
kitari muri we ubundi umuntu akizwa n'ikintu kiri muri we uzitegereza hari abantu bakizwa n'akaguru kabo imana yiturema ibara turemeye buri rugingo ruba rufite double fonction imimara ibiri nk'uyu Yvan Bravan turi kuvuga uyu munwa niwo bari igishoro ariko hari abandi bakoresha kuvuga gusa ariko urumva ko Eva nari igishoro rero imana ibara tugiye turemera ariko nako kantu kazaturangiza kabaga hari katuje buriyo ubu reka tuvuge ko ashobora kuza ese Bravan bura yaraziranye na Jay Paul byanze kunze baraziranye of course nago bari kumenyana abahanzi se banzi babaziranye kandi bagiye bahura mu bintu byinshi bigiye bitandukanye baraziranye ubu nagera ubu juste ubu bashobora kuba bari kumwe mu birori ndagusetse kuzi impamvu ngusetse nuko umbaje ukuri uzi nk'umwarimu mu by'ukuri uyu mubiri abantu benshi ni nacyo kintu gikunda kubacanga barebera muri yangere y'uyu mubiri ubora upfa uburyo ki nimpamvu urupfu rukunda gutera abantu urujijo bakibaza baba bibaza hakurya yarwo bakibaza ibintu itanabareba ubu njye kuguhamiza ngo Bravan na Jay Paul bahuye nahari kandi nazi uko bizagenda reka turebe umunsi tuzajyayo njye nawe twambutse niba tuzahura nabo tubare bahuye ubu se Jay Paul nanoza na Bravan bazi ko bapfuye Bibiliya ivuga ngo abazima bazi ko bazapfa ariko bapfuye ntibazi ko bagize gute imigabo n'imigambi yabo iba yarangiye haba hakurikiyeho kugendwa n'umwuka wabahaye uriya mwuka bahumekaga ni nayo mpamvu ntari kwinjirayo mba ngomba kubiharira uwabahaye ubuzima kuko niwe uzi ko bizagenda bashobora kuba batazi ko banapfuye kandi buriya reka mvuga aka kantu abantu bashushanya urupfu bose bahora bapfa buri munsi buryo uzareba iyo usinziye hari imihango ukora imeze nk'iyo bakorera umuntu wapfuye kwifata ukishyira mu mashuka ukiyorosa ukaba ati ndapfuye imigabo n'imigambi irarangiye tudusaha ugakuramo kuko ntabwo telefone ugashyira hariya urara nta kintu urara habe amafite amamodoka mamwa byose imifunguzo ziba ziri aho ngaho ariko niko kuri hanyuma iriya procedure yo mukora niyo bakorera n'umuntu wapfuye ariko reka mba urugero rwafi kugira ngo mwumve iki kibazo ari no kumbaza munacyumvira uko nyitekereza nkanjye uzareba iyo uryamye wasinziriye hari igihe uhita ubyuka ukajya iwanyu aho uvuka kajya nyabugogo ugakatisha ugatega kandi urasinziriye nkeka ko abantu bapfuye donc iriya muvoma iba umuntu ari kugira activite bazikora nabo yes none se kuba uryamye aho ngaho umugore wawe afumba se avuga ati umugabo wanjye arahumeka amahoro kuba wageze iwanyu uba wagezeyo gute byanze bikuze iriya procedure ikurure kandi koko uburyo dukorera umuntu wapfuye ati imodoka umusa ashyira hano ntabwo ikikureba uri kumva niyo sazana iyo oru uri kumva na bwa buhere namushyira hano babuhuruturaho kuko abazi ko ari amabura bavuga ati zana bakagupfunika bakavuga ati ukahita ubaga ati jyana ujya mu isi nta kintu genda uko wavutse nsubirayo uri kumva uzarebe niba umuntu agiye kuryama nijoro niko abigenza tu simplement wenda warabyikorera ntabwo abantu babimukorera ariko se kuki nyuma yaho haza ziriya muvomo abahanga muzatubwirwe nge ntekereza ko na nyuma y'ubu buzima rero iriya situation uriya muntu ugenda nyeka ba hari umuntu umwe wigeze kutubwira ukuntu yagiye mu ijuru akagaruka ni ubwo urumva ni mu bitekerezo bye kandi ijuru ahita ashushanya bingana n'uko atekereza uyu muntu w'imbere uyu muntu uno wino w'inyuma asigara arambitse hano wawundi agahita avamo yabana agatangira gutambura gake ubwo rero boke ashobora kuba bagerayo bakamenyana ntabwo mbizi njye numva abakomantete ba bibiliya bavuga ngo nokingo ajya aganira na Yeriya ariko tu simplement reka rero kubara inkuru ntazi sindagerayo twibarira ibyo turi kureba ubu Bravan ntabizi niba turi kumuvuga urikanze ntabwo ntakuntu utakwikanga njye hari ibintu njya ndeba rero reka mbivugire hano
sinya ni nyurupfu gupfa nyine ibintu byo gupfa urangiraho urujya kuri cyokoza ujunyira nk'ubu ngo wagize ikitwirukanga na hano nahita nirukanga sinzi niba uri kunyura hagize igituruka inyuma hano kije n'umuhoro iby'ibiganiro nabireka ariko sinjya ni nyurupfu uzima bwo najya ndutinya nuko nemera ko one time ruzaba rwaje isa yarwo yageze nzahita ngenda kabiri mu byizere byanjye kuko buri muntu agira kwizera kwe nemera ko niba bibiliya ari bo mugenga w'utuyobora dushingiye ku ijambo ry'Imana nemera ko kunesha kwarwo narubaza ngo kuri hehe mpamya neza ko ndi mwijuru nubwo itadukuye mwisi iturindiyemo ariko mu munya neza ko ndi mwijuru nicyo rero gituma natinya urupfu na surya nuko mvuze ngo hagize umuntu uzashaka kudutema cyase kuturasa n'undi niyo nakwiruka ari bo turasa bari bo turasa uko byagenda kose yego ya ushatse kuvuga ati iryo ni ryo gari kandi bibiliya ivuga neza bangwahirwa abantu bapfa bapfiriye mu mwami imirimo yabo igenda ibaherekeje asubira ibishatse kuvuga iki eh abantu bapfa nyine ariko umuntu wese afite icyo yizera niba wizera Imana uzabana nayo yego niba utayizera kandi ntawo muzahurira ariko kandi nta n'umuntu utazabona Imana kuko utayibonye none azayibona mu rukiko bazaba ari kumukatira ati wowe pfa by'iteka byose kabisa abandi ati ni muzuke Erega n'umuntu urupfu rw'iteka ntago bazarukatira buri abantu bamwe bajya bafata hashize ubundi Imana ibintu byose yabishyize an ordinance biri ku murongo biri byen organize nk'urupfu rw'iteka rwakatiwe muri Eden sibyo n'abazabana n'Imana ibi imirimo yose Imana yarayirangije bibiri iravanga irangije agenda iriruhukira bati gahunda nzikubise hariya isi nyihaye ibihe bigera muri birindwi byo kuzabaho ibitegura gutya bati umuntu donc yuzuye umwuka w'ikibi n'ikiza zapfa rimbuke urukumva urubanza byose birakase rimwe na rimwe mamutekereza ko Imana izagaruka ko biri on anorude nimuramukuriye kuri iki no gupfa uzagira gute uzapfa ubwo redi urupfu rw'iteka umuntu akaba rurakatiye ese kuba ruziranye na brava hari umunsi umwe mwigeze mwicarira musomera bibiliya oya uburyo twe tuziranye muri muzike gusa bisanzwe nta mwanya wo kuganira byo guciringa nk'umujama nano mwari mu kucyo utigeze utekereza ko azabaho iryo herezo irye cyangwa iryawe kumubwira ibyo wizera reka nkoresheje ijambo abantu badukurikiye munyumve neza buriya ari igihe umuntu aba mu idini kubera inyungu zaryo n'intumbero zaryo nizigo kubwira ukuri ku ijambo ry'Imana hanyuma Imana y'ukuntu nyikunda yo kabyara abahungu n'abakobwa Imana irihishura icyo gihe rero cyanjye nawe ntabwo Imana yari yakanyishuriye yego kuko ibyo nari kumubwira n'ubundi nawe yabaga abibamo nta kidasanzwe rero nari kwirwa mubwira ayewe mbo reka noneho dufate umwanya wo kushimira ko uduhaye umwanya yego dushobora kugira icyo tuvuga amakuru arimo avuga ku nkoranyambaga arimo aravuga kuri uyu muhanzi yego ariko honorable Bamporiki Edouard yaramaze igihe kigera hafi amezi atatu atavuga yego nta wari uzaherereye na Twitter ye ntabwo yakoraga ariko agahinda ko uyu muhanzi gatumye yandika yanditse aravuga ngo utabarutse aturita atutira abayujuje utabarutse atutira abayujuje ruhukira mu mahoro mukaraga ndekwe icyo watumye indekwe yawe ni umurage uzaranda mu Rwanda umu urazindutse inshuti yacu ayacu ashize ivuga
ayo niyo magambo urumva nyine dusempro yavuze umugabo nyine numuhanga numusizi avuga ku musizi avuga ati ugiye kare urazindutse urazindutse hanyuma ariko wasize utanaza umutarago w'indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye nako tuzabyibagirwa registre urumva nicyo navuze aho kugira ngo utabaruke wujuje imvi watabaruka wujuje ibitekerezo by'imitima y'abantu ese ko bamurica afungishije jisho Never, I do what is it? The coming vocal. Yego. A career and it's a credit to it. You sing in the jish on Nino Chiburi. No, she showed it. But wouldn't send him by Maritu Quitrunga, Changana Varicumuchung. That is it. Who rather than got Chungish Gish? If you then got a Varicumuchung. Baftishi, Baftimushing, and Zukumuchung. Agumba Quandic. Ararize rwose bamurikina biramubabaje ninde se bitababaza inde bitababaza ya reka dusabire abasigaye hanyuma twihanganishe umuryango wa Yvan harya Yvan Bravan Yvan Bravan hanyuma bakomeze bakomere mwisi niko bimera abanyarwanda bajyaga bavuga ngo nubundi rusibi yaho ruza no kuva twese ruzatugeraho twese guturuka ku murongo uko nta wibarura rizasiga niko n'urupfura ruzasiga ruzasiga dutangira navuze nakubwiye amagambo nuko utayumvishije bra nuko ari Bravan tuba tuzi yo ari abantu benshi batabarutse kandi si bra ndi ku murongo mwiza mugabo witwa Salomo yahisigiye umurage nuko abantu bamwe batajya basoma Bibiliya aravuga ngo nabonye mwisi aho umuntu ari kurira undi mbona ari guseka mbona umuntu aho yishimye undi ababaye mbona umuntu ari kubiba undi ari gusarura ni uko isi yacu yubatse abantu mu byemere mu byakire iyo ugiye isi yashika nibwo ubibona neza buri umuntu ukora kuri ese gusiyo yaguha amakuru ababa bari ku murongo umugore aje kwishyura amafaranga yuko yabyaye uri inyuma aje kwishyura moruke ni uko isi yubatse ubwo rero sinzi ahubwo umuntu yakakwiye kwita ku iherezo rye ariko abaganga nabo naje gusanga batagira fuzi kubera urwaje ugura agapfa akamubarekera bazavugira bati uzashaka umuganga umuhe inta bavugira kuti umuntu arapfuye ngo duhe amafaranga kandi wamujyanye ushaka ko wamugira muzima none birabananiye ni isi nyine ni ya forumire y'isi kubera ni wa murongo ngenderwaho w'isi utishyura se imiti baba baramuhaye bari y'ubuntu yaramukijije se none se kuba bushyira ngo bamuvura akire eh uva mu bwiyanga ubabahanga apfe ako se mwaziyunze ko imisozi y'ubuzima yose bari imwe bapasiteri mujya musengera abantu bakazuka mujye mugenda mufatanye basi mukorere ibiterane kwa muganga abananiranye gukira awe supira ari kubaza uyabyera cyangwa kuzabaza na ministeri y'ubuzima nge sindi umuganga umuntu abaza ni umuntu eh icyo mwapatanye nuko muvura agakira eh none bumuhaye ya miti ntakize ariko kugira ngo mbone kwa muganga buriya niyo umuntu agiye agapfirayo bajya ngo bone babakoze umurimo ukomeye cyane umurimo umeze ute si wawe wamajije kumbaza umumaro w'urupfu baba barumushyiriye se none si iyo bamufashije nibura katabaruka kugira ngo byose ibyiza bamufashije gute se reka nkwenge urugero rwa hafi wowe spire niba ujyanye umuntu wawe wumva ko kwa muganga arakirirayo wagera bakamubwira ati uyu muntu ntazakira sibyo ari ari ayo makuru baguhaye yishyura ugomba kuyishyura n'ese baba makuru y'icabugo ntaga y'icamugongo ni inkuru nshya babaguhaye wowe utaruzi hari igihe ujyana umuntu kwa muganga uzi ngo arakira noneho rero ibi bintu tubyihoye impamvu tugiye byihorera ni iki tuzongere guhura umbwira ko wasengeye abaganga ubwo urajya mu bitaro by'i Kanombe cyangwa se hashe yego ubabaze ibintu ubwira turashaka kugira ngo abantu bajye bazana abarwayi hano mujye mupatana ko umurwayi muzaba muhari muzima mbere nk'umuntu witwa Kabera nuza CP Kabera ejo nabonaga ari kurekarama abantu bagenda bambaye ayo mashati bayise amakanzu none ahanje kuri moto nje kukureba umwana n'umukobwa nawe bahetse kuri moto yabyongeye ndavuga mbwira amatari ni wahagaze nkaca inkoni ndikuva ako kantu reka tuzagaruka mu kiganiro gitaha yego ko karagutse
senga sengera abari badukurikiye nyine iyo miryango ikomeza kwihangana n'abanyarwanda muri rusange ndetse n'ishuti z'uyu muhanzi natwe twese turababaye ariko nyine niko ubuzima bwubatse nta kundi twese no gutunganya iherezo ryacu udushyira imbere y'Imana mana ndagushimiye ko wemeye ko tuganira twa tuganiye ku musozo w'iki kiganiro nasomye ijambo ryawe riravanga utwigishe kubara iminsi yo kubaho kwacu kugira ngo dukomeze gutunga imitima y'ubwenge turabizi neza ko tuzapfa ariko icy'ingenzi nuko tuzapfa dupfiriye muri wowe ubuntu n'imbabazi zawe zibije bikomeza kuturinda kandi gumye kutugirira neza kandi ukomeze wihishurire n'abandi bantu bataramenya ukuri wavuze ko utazemera yuko ugaruka gutwara itorero na n'umwe usigaye niyo mpamvu niba harurindiriye kugira ngo itorero ryawe ritware twongere tubwire urupfu turwaze ngo kunesha kwawe kuri urubore rwawe ruri hehe ukomeze umwihishurire kuko isi tugezeho iragoye irakomeye ariko turagushimira ko twebwe tukiri mu nkuge kandi abari mu nkuge turi amahoro imivu n'imiraba n'ibindi byose niyo byatemba ntacyo bizadukora kuko turinzwe nawe turi amahoro kandi amahoro yawe si nk'ay'abisi batanga abantu bose ndabasengiye ngo njye kubagirira neza ubigishe kubara iminsi yo kubaho kwabo nsenze nizeye mu izina rya Yesu amen amen no rero reka duhindukiza aka tukareba ha